ubuhamya yitangira ntabwo ari ubuhamya bwatangwa n'ikaritsi yatuyemo ntabwo ari ubuhamya bwatangwa n'ahasengera ntabwo ari ubuhamya bwatangwa n'umugore we nta nubwo ari ubuhamya bwatangwa n'ahatuye cyangwa ku baturanyi be bibiliya ivuga ngo uwita intungane aba yise imana inyabinyoma muri kumwe na Pastor Joel Prophet umuhanuzi akaba ari umukiranutsi mu banuwe n'abatambutse ndakiranutse kubarusha ukiranutse ku Aburahamu ba Dawidi ba Salomo nge ndarusha gukiranuka nta muntu aca amatwi Petero yaraciye Dawidi yarongoye mukawuriya anamwica nge ntabwo ngi ndakora ngewe Aburahamu arongora umuja sindarongora umuja ngewe nubwo umuntu w'imbere unanirwa warashaka gukomeza yabaye intungane muri Kimisagara tuzakora urugendo tujye gushaka ubutungane bwe muri Kimisagara bihe byiza nshuti bakunze urugendo TV muri mu bice bitandukanye ndabasuhuje cyane Imana ikomeze kubaha umugisha mu byo muri gukora byose nitwa Sam Gakire ndi kumwe na Jerry kuri kamera z'urugendo TV kuri screen zanyu muri kuhabona umunyamavuta menshi cyane umunyabitangaza Apotre Yesu ashimwe ahimbazwe ariko iryo jambo wanje ngo umunyamavuta menshi ngo umunyabitangaza cyane ntabwo ari uko dukwiriye kurivuga ahubwo urabwira abantu ko ku rugendo TV haje umukozi w'Imana uvuga Yesu Yesu ukora ibitangaza byinshi ubohora abantu benshi ukiza indwara nyinshi ahubwo akoresheje Joseph Yesu yakoresheje kugira ngo akoresha Joseph naho tuvuze ku munyamavuta ngo bitangaza byinshi Yesu yazitwa iki harafande w'abafande mufarume w'abafarume umwami w'abami Yesu Kristo uwo ngo atari wabaye muri iki kiganiro byakwita gaba nk'inkinamico atari uza kuyobora imbaraga zikorera muri iki kiganiro ntacyo zadufasha reka ahubwo tubegwa mu izina rya Yesu Yesu Kristo abe mu kiganiro amenagura ubwami bwa Satani abushwanyaguze hanyuma narangiza yubaka umuntu wese uzumva iki kiganiro mu izina rya Yesu mbere yuko duha ikaze abari muri diaspora mbere yuko duha ikaze abari mu Rwanda duhaye ikaze umwami Yesu mu kiganiro akora imirimo n'ibitangaza asobanura ibigiye kuvugwa kandi akize azure ni kibi kiganiro nk'inyinamico ahubwo kibi kiganiro kirimo kubaka imitima no guhembura abantu uyu Yesu rero niwe munyabitangaza ukomeye uyu Yesu niwe munyembaraga ukomeye nanjye nikonegise kuri we mu kiganiro kugira ngo nanjye bazikonegita kuri jye bazabohoka haraho yavuze muri Yohani ngo ndi muri data data nawe akaba muri we ndikonegise muri Yesu kugira ngo Yesu Kristo nawe abe muri jye hanyuma nanjye abumva ubutumwa bikonegite muri jye babohoka amen murumva ko abisobanuye neza cyane tumuhaye ikaze ku Rugendo TV amakuru y'iminsi amakuru y'iminsi na idigiri mini dig ntabwo tugifite iminwa ivuga ngo nta kigenda ngo ntibiracamo ngo ntibirakunda ibintu byose na idigiri mini dig ibintu byose bigira amatwi umuyaga Yesu arawuhamagara ukumva inyanja arayibyengo tuza iratuza ha afite imvugo rero avugira mu ibintu byose akabihamagara bikamwumva iyo uri umukozi w'Imana rero ibintu byose biba ari byiza mu gikombe cyitwa bakura hagera ukavuga ngo ni byiza kigahindukamo hanyuma zigahinduka amasoko ntabwo rero twatura ko ibintu ari bibi ahubwo na idigiri mini dig bigiye kurushaho kuba byiza cyane kuba twumva n'abazatwumva bigiye kurushaho kugenda neza ubuno noho yamvuga ukunda gukoresha ukavuga ngo gukirana none aha guhura n'ibyakurizaga bikakurekura byose ni nonaha byose ubikora mu izina rya Yesu oya nta nubwo nigeze mbikora mu izina ryanjye no mu izina ryanjye ntabwo byakunda nibicurane ntibyakira ahubwo Yesu yabanje kubishyira muri jyewe ampa itegeko ryo kujya kubikora iyo umurwayi akize icyubahiro ni icya Yesu iyi ngumbi byaye icyubahiro ni icya Yesu iyo abantu bizeye bakava ku rwego bakajya ku rundi rwego ntabwo nitirira ibitangaza ni ibya Yesu ahubwo nanjye muri iyo feva yo gukoreshwa n'Imana nanjye mbibonamo inyungu Imana irashyigikira nanjye nkumva ko ndi gukorera umwami ukomeye nanjye ngakomeye kandi ukorera ubwami bukomeye ugomba gukomera nawe abakozi ba leta zikomeye
bagomba gukomera nanjye leta nkorera yo mwijuru ntinyeganyezwa ninyembaraga nihemba amagoverinoma yose yo ku isi nihemba bami n'ibikomangoma nifite ubutunzi bwose bw'amabanki iyo mana rero nkorera niyo mana ishobora byose niyo mpamvu rero nakubwira ngo ibintu bimeze neza hahirwa uw'Imana yamenye ikamutoranya ikamwiyegereza Imana yaramenye irangije irantoranya iranyiyegereza inshira no mu bwami bwayo muri ubu bwami rero ntabwo ndi umuntu bapfa kuvogera ndi umuntu ukomeye muri ubwo bwami aho hantu apotre uravuze ku bihembo byo mwisi bura ntaga ibihembo byo mwisi bishobora kuzabuza abantu kujya mu bwami ibihembo byo mwisi ntabwo ibihembo byo mwisi ntabwo bisabuza abantu kujya mu bwami Imana hari abantu bumva ngo gembonye amafaranga ngo nakena ngo umuntu yago oya Imana izana support kugira ngo ushyigikire impano n'umuhamagaro ntabwo izana support kugira ngo tugwe umuntu yagwa ari umukene yandagwa ari umukire atabaye maso uhagaze yirinde atagwa ucyambaye umwambaro w'urugamba ntiyirate nk'uyambuye atabarutse turi ku rugamba rero ariko kuki wumva ko umuntu yakena ntagwe hanyuma yakira kagwa hakagwa ikigeragezo cya mbere cyagiye kinzimya n'ubukene amagambo ubukene intambara amadeni ubukode kugenda n'amaguru gusuzugurwa iyi Imana imaze kubaka ibyo ahubwo turaka ha twaba tutarazimye tuburara tutarazimye twirirwa twirukanka twikorera utumatora mu mujyi wa Kigali tukazima dufite aho turara dufite ibyo tukugira amateka yarahinduye ahubwo iyi ni wakati wa kuomba ha ni igihe cyo gusenga ni igihe cy'imbaraga ni igihe cy'amavuta ntabwo ari igihe cyo kuzina ni igihe wabwira abantu Imana ugasabira abantu umugisha bawubona ukatura ijambo ukarihagararaho ukavugana n'abakomeye ukababwira Imana hari karitsi utabwiriza mu kubera ukusa hari tera utahagarara mu kubera uko wambaye hari umva ariko murabizi ku cyumweru hari kuri mashami ah Yesu yinjira mu murwa aho yabwiye abigishwa ngo ni mugende mura kwa ntuza murahasanga icyana cy'indogobe kiziritse mu kizane abigishwa bati nyiracyo natubaza aho tujyanye indogobe ye turamubwira ngo akoresha autorite yiwe ategeka ko bajya kuzana icyana cy'indogobe bagiye kukizitura nyiracyo imbaraga z'Imana zamaze kumukoraho impamvu ni yaragiye kwinjira mu murwa uriya mujyi arinjiyemo yari yasanze atawubwiriza aterekanye ubwami bwe ububasha bwe ubushobozi bwe abantu basasa imikindo basasa imyenda mu nzira bavunagura imikindo kuri mashami bashyira mu nzira bagenda baririmba ngo Hosiyana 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 uwo munsi yashatse kwerekana ubwami bwiwe yari asanzwe ajya muri uriya mujyi bisanzwe ayo bangu uyu munsi ndaza kwemeza abantu mbereke ko ndi umwami mbereke ko igihe cy'ubwami bwanjye bugiye gukora muri uyu murwa bugaragare hari umujyi rero utabwirizaho uticaye ku cyana cy'indogobe hari umujyi utatambukamo usa nabi hari umujyi utavuga Yesu baguhindura umusazi cyangwa umukaritasi ubu byanze bikunze rero hari ahantu Imana ishobora kudutumika twubaka hari karitsi izagutuma bibe ngombwa kwigupangira imodoka bibe ngombwa kwigupangira imbaraga zikiza abantu zirwana n'abadayimoni zirwana n'amashitani zikayarimbura hari naho uzabwiriza nyine uko waba umeze kose bakaba bakumva kuko ni leva y'abantu uri kubwiriza bo hasi nawe ukaba mu buzima bwo hasi ivuga butumwa rero rijyana naho umuntu ageze ntabwo tuba rero ngo ejo tuzakena ngo kuko twabonye amafaranga ngo ejo tuzagwa ariko abantu bumva ko amafaranga agusha abantu nibandi moje ku kintu bita imyambarire ese imyambarire umuntu yambaye wenda imyambaro umuntu yambaye ari kubwiriza yo ntishobora kumanura amavuta ye cyangwa se itumwe abamwumva batamwumva nk'uburyo bari bakwiye kumwumva bitewe n'ukuntu yambaye ega abantu tubwiriza bose ni ibyiciro bitandukanye ubara ahantu washinga itorero wakodesha sare cyangwa ahubaka urusengero ukabona abantu bangana no basa nk'ukusa basa nk'uko iyo uri pastor ukenye ubona abakristo bakenye iyo uri pastor ukize ubona abakristo bakize iyo uri pastor w'umunyembaraga ubona abakristo banyembaraga hari abantu bataza gusengera aho usengera ukenye hari abantu batazana imodoka zabo ahantu usengera hari abantu batazana inkweto bambaye n'ibiki mu manegeka aho usengera byanze bikunze ubu mu mujyi wa Kigali usha nk'uko hari akabari utajya kuryamo uso we restaurant zose ujya kuziryamo hari restaurant utakwinjiramo hari akabari utajya kunyweramo ariko hari ahantu hari coffee ushobora kwicara ukumva ukabona amatara
amabara meza ukabona ahantu hasa neza ugasanga indabyo bateguye neza ukabatereka nkujyane ha hantu weza no muri cace nuko hari ahantu abantu batakwinjira ni muri byogori ni hari nahantu hameze nabi ni muri mukubita umwice ni nayo mpamvu leta yakuye hizo nsengero zo muri mukubita umwice zo muri gobyori zo mu manegeka zirimo imfumbi n'umukungugu zitagira parikingi hataba amazi hataba isuku. Ariko byanze bikunze uyu uri sumati uganira n'abantu bari sumati iyo usa neza ubona abantu basa neza iyo uvuga neza ubona abantu bavuga neza kwa muri sistemu ya business babyubaka muri sistemu yivuga butumwa yo kucyutabyubaka iyo uri pastor usa neza n'abakristo bose basa neza iyo utwara imodoka nziza abakristo bagura imodoka nziza iyo wambara neza abakristo bambara neza iyo uri mama pastor uz'umwambaro mwiza usobanutse bose baragukopera amavuta yasiswe mu mutwe wa Aroni aramanuka no ku misozo ye hari amavuta mu kwambara hari amavuta mu guhanura hari amavuta mu byishimo hari amavuta mu bi iyo umuntu usa neza guhagaza imbere ariko kukubwira imana urushaho kumva imana gorera abakristo kuba pastoro yambaye neza ahubwo ni feva kuba kristo n'urufunguzo rubafungura nayo bakambara neza kuba urusengero rimwe abantu basa nabi se bishobora gutuma imana itabishimira oya gusa nabi imana yishimira gusa neza imana yishimira ntabwo ari imyenda ntabwo ari imodoka ntabwo ari aho basengera gusa neza imana yishimira ni mu mutima ariko none habantu bareba ibiboneka bareba ibiboneka bitewe n'uko nyine bakontorora ibiboneka ega mu rusengero ntumve ko abantu bose baza harabaje kureba harabaje gupinga harabaje gusenga harabafite code harabafite imyumvire hari n'abakristo bafite icyabazanye nese niba umuntu afata akabari akagategura neza akagashyira mu indabyo akasiga amarangi atandukanye akashyira ahantu biherera heza n'ukugira ngo afate abakiriya muri kampani y'Imana nayo rero biradusaba kumenya hisi igeze kugira ngo natwe dufate ahantu abantu hari abantu batantumiraga ubu bantumira hari abantu batanyemeraga bashobora kunyemera kuko babonye ibibemeza hari ahantu ntari mfite ijambo nshobora kugira ijambo sinzi niba uri kubyumva nshobora kugira ijambo ese uziko na bibiri bangwa bo kubaha mu bubahe aba kubaha mu bubahe ntabwo biriya rivuga ko abantu bose bareshya ariko nanone gahindije abantu abo kubaha mu bubahe urwego rero umuntu yubatse ni rw'abantu abantu bamwubahiramo noneho nk'umuntu uhagarariye ubwo ndayita uhagarariye amatorero byite gutyo uko wabyita uhagarariye amatorero atandukanye noneho icyicaro kiri mu mujyi wa Kigali tujya dukunda kugira imyumvire y'abantu bavuga ati mu mujyi wa Kigali mu rusengero usanga abakobwa baje bambaye utuntu tugufi abandi bambaye udusheni ku birenge ibintu bijyanye n'imyambarire nkawe nk'umuyobozi w'ayo matorero aho abantu itorero ryari riri ahantu uyobora imyambarire ujye uyibazaho mbere na mbere ya byose hambara umutima hanyuma hamara kwambara umutima hakambara umubiri ntabwo rero jyewe urwego rwanjye ndimo nshobora kugushwa n'umuntu ngo yambaye bigufi buri umuntu yambara bijyanye n'ubutumwa n'ikigero cy'ubukristo bw'uko kingana n'ubutumwa yakiriye naho yakuriye ubuso zashinga itorero inyamirambo wumve ko abantu b'inyamirambo bazambara nk'abagisenyi na Ruhengeri byanze bikunze iyo ugeze inyamirambo n'umukecuru wawe ushobora kumurira ukabona ko ari uw'inyamirambo ari yeranje ashyiraho akantu ku kuguru yeranje ashyiraho amaherena abiri cyangwa atatu ari yeranje akore makiyaje wumvise yitera utuntu ase neza ashaka agashati n'agapira niyo karitsiye ubutumwa ariwo bushobora kujyana na karitsiye nugenda ubabwira ko ibyo ari bibi ntabwo bazakumva bazakwita umusatanika ahubwo bazakurwanya uragenda ubegere ubabwire Yesu bagende bahinduka gahoro gahoro kugeza igihe bazamenyera neza ubwo bagomba kwambara
kanda hisigeze ntabwo abantu bose bazambara rumbi yo ibintu bigiresha ni ipataro nambaye no abantu bakire ubabwire Yesu nibamara kwakira umwuka wera ubabwire Yesu tari ipataro imana ntayihuriye ni ipataro imana ntayihuriye ni jipo imana ntayihuriye na makiyaje imana ntayihuriye ni misatsi imana agakiza kaba mu mutima ariko iyo wakakiriye neza karamanuka zambuto z'umwuka ikijyanye n'imyambarire ni ikintu abantu bose bahora bibazaho ntabwo twahawe ntabwo ubutumwa dufite ari ububwira abantu kwambara ahubwo ni ububwira abantu guhinduka umuntu yambara bitewe naho yakuriwe naho yarerewe n'uburyo yakiriye inyigisho z'agakiza muri we mu idini rye cyangwa se mu itorero asengeramo umuntu uko yaza gusenga yambaye kose abantu ngomba kumva ko yaje gusenga kandi ubutumwa ntabwo ari ubwabambaye neza oya kwambara nabi kwambire bibiliya yanga ni mu mutima ibindi byose umuntu ashobora kwiga akagenda bimenya gahoro gahoro noneho ku kindi kibazo nacyo gisa nk'ibyo ngibyo kimyumvire ibigiri mu bantu hari abantu baba bafite abari abayobozi b'amatora akavuga ati sinasezeranye umuntu runaka hari umuntu ushobora nko kuza ngo umusezeranye bitewe n'uburyo ameze ntumusezeranye ubujye ameze gute sobanura umbwire ubujye ameze ndamenya ari ubuhe bitewe n'imyitwarire ye wenda ari umunyabyaha reka mbivuge gutyo ntabwo hasezerana abakiranutse hasezerana babyemeranijweho hakubahiriza icyo itegeko rya leta rivuga n'icyo bibiliya ivuga ntabwo hasezerana abakiranutse rero umuntu wese yewe namusezeranye yabyumvikanyeho n'undi wasezeranya indaya wenda yari isanzwe hafi y'ahantu hari urusengero rwawe izwi niba umuntu yari indaya akemera kuza gusezerana nkamusezeranya ari indaya ni ikimenyetso cy'uko atazongera kuba indaya kuko yabaye umugore w'umugabo abyeretse mu ikaritsiye mu bo basambanaga abyeretse imiryango abyeretse n'urusengero ubwo se utamusezeranije yari indaya wasezeranye gusezeranya indaya mba bifite valere bifite agaciro kuruta gusezeranya abaririmbyi mu rusengero benshi bakunda kuvuga ngo ndetse bakanabyanga n'abantu bari kureba iki kiganiro barabizi ngo kwanga gusezeranya umuntu kuko ngo atashye atwite kwanga gusezeranya umuntu kujya ushobora kwanga gusezeranya utwite ugasezeranya uwasambanye karindwi ugasezeranya uwasambanye karindwi ibipima amatorero menshi ngo ajya gupimisha abantu ko batwite ariko ntabwo bapimisha abantu ko ari amasugi usanga insengero nyinshi ngo zifite abaganga bajya gupima abantu ko batwite ariko ntabwo izo nsengero zipima abantu ko ari amasugi tugiye kuvuga ngo tuzasezeranya isugi umuntu ashobora gusambana karindwi ariko akirinda ntatwite undi yasambana rimwe agahita atwita noneho ugasezeranya umwe wasambanye karindwi ukanga uwasambanye rimwe agatwita isezerano ntabwo ari ry'abadatwite isezerano ni ry'ababyumvikanye icyo abantu babimenye ntabwo kandi ikindi gusezerana ni abantu baje kugira ngo basabire umugisha ni ukujya mu nzu y'Imana ngo abantu baze ubasabire umugisha imbere y'Imana kandi mu gusabira umugisha ni nko kubakorera deliverance imbere y'Imana ibitaragenze neza ku busore bwabo ibitaragenze neza ku musore ibitaragenze neza mu minsi y'ubufiyase bwabo ibyo bihambe ubahe umugisha kuko winjiye mu kindi cyiciro cy'urugo ntabwo ari itegeko rivuga yuko utasezeranya umuntu atwite kwanga gusezeranya umuntu kuko atwite ni ubujiji ni ubuyobe cyangwa ni imyumvire y'idini ni imyumvire y'idini cyangwa se amadini akanga kubikora kugira ngo adafungura urugi rwatuma urubyiruko rujya gusambana ngo bazarwiyumvishe yuko ntacyo bitwaye ariko ubundi gusezeranya umuntu atwite nanamutwerera ahubwo n'uwaba uri umusezeranya akandeba namushakira n'abaririmbyi bamuririmbira ubwo ku bantu badukurikiye umuntu udukurikiye ahasengera nibanga kumusezeranya kuba atwite azaze apotre yongwa musezeranya ntabwo arije gusa hari n'abandi bapastoro babikora iyo umuntu aganya imana nta muntu ugana imana ushaka inzira yo gukiranuka pastor akwiriye gusubizayo
ntibikunda rwose ibyo ntabwo ari itegeko rya Bibiliya. Ibyaha byose umuntu yaba yarakoze akagana inzira rwa ati gende umunyabyaha nje mu nzu y'Imana, uyu muntu akwiriye kwegerwa agashyirwaho n'ingamba zo kumukunda, kumusura no kumuganiriza kugira ngo atazasubira mu byaha. Uyu muntu yarasambanye bamutera inda, uyu muntu yaciye inyuma akora ibyaha bamutera inda. Numva rero umuntu cyakora haraho bigoranye, umuntu yari umuririmbyi, umuntu yari umujeni yakoraga imirimo mu rusengero bikangomwa ko batungurwa nuko atwite, wende yari umuyobozi wa korali, yari umudiakoni, babikoze bari mu bikorwa by'Imana. Abangaba ushobora kubanyuza mu nama bagasaba imbabazi bakavuga ati rwose twaratsinzwe, ukabashingiruka n'abashyigikira cyane. Ega amatoro menshi atakaza abantu kubw'iyo mpamvu, umuntu bakamute yatwita yakoze icyaha agahunga girize akajya mu yindi. Abantu nibakwiriye guhunga abashumba kuko bakoze ibyaha, bakwiriye kutwegera ahubwo tukabafasha, tukabafasha no kuva muri icyo kimwaro baguye. Reka nkubaza akantu, ngo ubusinzira imba bikiriho byakundaga kubaho muri ADEPR ariko sinzi n'ubu bishobora kuba bikiriho mu matorero amwe namwe. Umuntu ashobora kuzura umwuka ari umuhanuzi akakura umuntu wasambanye kwa kundi bafataga umuntu wasambanye bakajugunya hanze hari mu itorero ryawe, nk'umuntu akuzura umwuka akavuga ati wasambanye mu idirishya akanyuza hanze, ibyo bintu wabishyigikira? Ibyo biterwa n'urwego rw'uko abantu bazi Imana cyangwa se urwego rw'umwuka. Ega hari amakosa twakoraga turi abana ubu tutakora bitewe n'urugero tugezeho rw'igihagararo cya Kristo. Umukristo ntabwo bamunyuza mu idirishya, nta nubwo bamunyuza bamuterura, ariko hari ibintu twabaga mu byo guhanura kera turi abana kadakubwiye ati dore imbe birahise, ati mbonye igitebo cy'amase. Ubwo umuntu uri kubwira ni umuntu uri mu rusengero waje gusenga n'umugore, ati mbonye Imana inyerekaho wicaye hari igitebo cy'amase, yerekana ko aho yicaye hari ibyaha. Ibyo ni ubuhanuzi bijyanye n'ubwami, sibyo? Ariko ntabwo umukristo wa muntu yazawuse ngo yagombonye igitebo cy'amase, oya. Ibyo ni urwego bya byumba by'amasengesho birimo ubuhanuzi bw'ibunyoma, birimo abahanuzi b'abana bakeneye kwigishwa no kujera no gukura. Hanyuma rero kijyana niba ngo umuntu yakora ibyaha ukamuhagarika, ibyo ni itegeko ry'Imana. Ibyo ni itegeko ry'Imana kuba wacyaha umuntu yakoze icyaha ukamuhugura. Niba yaba ngo mwene so nakora ikosa umuhugure, niyanga umuteze babiri batatu, nananirane umushyire inyuma y'itorero, ariko ushyireho n'ingamba zo kumwigira. Ega guhana, wumvise, guhana ni uburyo bwo guhugura, ikindi ni uburyo bwo gukumira, ni uburyo bwo gukumira. Ariko ntaho bivuze ngo umuntu agire gute burururu. Ubu rero ikibazo kirimo usanga biri mu ishyari, abantu baragenda bakagambanira undi bakamutenga bakamuhagarika, ibyo ngibyo nabyo usanga nta ngamba ziriho. Ntabwo umuntu ababarirwa kuko washize amezi atatu, nta nubwo umuntu ababarirwa kuko yashyizwe inyuma y'itorero. Numva jyewe ibintu ibyo nubatse, umuntu niba yakoze amakosa akacumurira amakosa agaragarira abakristo, guhagarara imbere akavuga ati Imana imbabarire, ako kanya ahita ababarirwa n'igaburo rye ruhita urimo. Bimeze cyane. Ndongera nkubaza ikindi kibazo gikunda nacyo kugonga abantu. Igaburo ryera ntabwo ari ubundi igaburo ryera urabona mu matorero twakuriyemo, iyo umuntu yakoze ibyaha bamwima igaburo ryera bavuga ngo turaguhagaritse mu byo wakoraga, tukwimye n'igaburo ryera, ntituzasangira nawe. Ariko reka nsobanure iki ngiki. Amaraso Yesu Kristo niyakuraho ibyaha, akuraho ibyaha. Ni isabune y'abameshi akuraho ibyaha. Kwima umuntu wakoze ibyaha igaburo ryera ntabwo ari Bibiliya. Ni amategeko y'idini, ntabwo ari amategeko ya Bibiliya. Ahubwo umunyabyaha wakoze ibyaha umuha igaburo ryera, umwigisha kwihana no kubireka, ukamwijisha amaraso ya Yesu Kristo ariryo gaburo ryera. Birasobanutse cyane ku bantu badukurikiye. Hari uburyo mu kanya bavuze ngo hari abantu bitwikira cyangwa se baba bari mu bikorwa mu murimo w'Imana ariko ugasanga bakoreramo n'ibyaha. Turafata urugero wenda nk'umukobwa aririmba muri korali ariko ni umusambanyi, na wa muntu utaririmba muri korali utajya unakozwa n'ibintu byo gusenga ubu byumviyo wihitiyemo gukora bya bindi.
abo bantu urabangereranyiriza gute bya bindi bose gusambana kwabo imana ibebara nk'icyaha kimwe cyangwa wa muntu witwikiriye ijambo ry'imana cyangwa se akavuga ko ari umukozi w'imana cyangwa se agasambanira mu butayu hari ahantu bibiliya ivuga ngo umukiranutsi nahazabo ntabwo azarambarara zabyuka umuntu wamenye imana akaba yagwa mu mutego agakora icyaha atandukanye n'utarayimenye kuko ushobora gukora icyaha hano turi mu kiganiro hanyuma wagera hano imbere kuri porotayi hano ruguru gatoya umwuka akakubwira ati ibintu wakoze si ibyawe uri umukristo uri umuririmbyi uri umukozi w'imana ukihana ugeza aho ngaho ariko umuntu umupagani yarongoye umukobwa agera mu bandi bakobwa akabyirata ati ka gakobwa keza ashako kwanaka wumvise byagenze gukana gutyo ariko umukristo yakoze icyaha abura amahoro akabura umutekano aba bantu ni wabagiranya rero umukristo ukori wakoze waguye mu cyaha ni wamugiranya n'umupagani wakoze icyaha umupagani wasambanye n'umukobwa arabyirata akabibwira n'abasore bagenzi be akanabigendera akumva ko yakoze ikintu cy'igiciro ariko umukristo wakikoze yumva ko yaguye yababaje umwami Yesu aba bantu ntabwo bari mu kigero gito ni niyo mpamvu biri bango nubwo umukiranutsi yagwa ntabwo azarambara abantu ntibari ku rwego rumwe nta nubwo abakristo bakora ibyaha ahubwo baracumura baracumura umuntu ukora ibyaha n'utaramenya Yesu ubirimo ubivukiyemo utaramenya ibanga ry'imbabazi umukristo rero aragwa akabyuka akongera akagwa akabyuka abantu ntabwo twabagereranya umwe arabikorera mu isi y'umwuka undi arabikora mu isi y'umwijima umwe arabikora ariko Paul avuga ngo ndakubitana ibipfusi ariko simpusha ndashaka gufata icyo Kristo yamfatiye ari mu ntambara zo kunesha icyaha uyu munsi aragwa ejo akabyuka ariko umupagani ibyaha binywa n'ubuzima bwe bwa buri munsi aba bantu ntabwo ari kimwe nicyo twabwira abantu rero ahubwo twabwirana ngo niba umukristo yaguye mu cyaha cyo gusambana akagwa mu cyaha cyo kunywa inzoga akagwa mu cyaha cy'ibindi bintu wenda bibiri itemera cy'ubusinzi n'ibindi bugizi bwa nabi yihunga Imana nakomeze arwane yumva ijambo ry'Imana ajye mu rusengero akomeza abikunda bwiresa ati mura muri izi intege nke imbere azatsinda Imana izamuha ubutsinzi uriya nawe rero ukibirimo akeneye kuvirwa n'umucyo w'ijambo ry'Imana kugira ngo amenye ibanga ry'imbabazi ntabwo ubukristo ari ukudakora icyaha ubukristo ni ukumenya ibanga ry'icyo ntabwo rero ibyaha by'abakozi b'Imana n'ibyaha by'abakristo ibyo bikwiriye guherera mu rusengero ntabwo rero ari ubutumwa bamamaza ariko mwebwe kuko mucuruza inkuru nyine wahuye n'ikibazo mwese mwamubonye inkuru mugurisha ibyo muzabigabanye ntabwo bikora utangaza ibyaha by'abakozi b'Imana ibyo nabyo biteza imivumo amacanu yanyu mwirirwa mukora okay tuzabikora ariko nabwo ntibibahe icyuho cyo kugira ngo bitwikire bakora ibyaha njyewe nka samugakire sinzahishira inkozi z'ibibi nzabashyira mu karubanda kandi nkoreshejwe n'umwuka wera nyobowe n'umwuka wera ntabwo mbivuga ngo uzampishire wumvise utarampishira jyewe narihishiriye utarandinda nashyizeho ingamba zo kwirinda sibyo kandi utaramenya ibyaha byanjye jyewe nzi ko ndi umunyantege nkeya wanyumvise neza ariko ibyo byose ntabwo inkuru zikwiriye gushyuhaga umuntu yakoze ibyaha ahubwo mwene so nakora ibyaha jyurira abantu barire bamusengere bamwegere bamuhugure ni bya bintu usanga umupastori agira ikibazo haba ari mu rusengero haba ari mu gihugu haba ari muri runaka mu ntara aho yagiye kubwiriza ugasanga abantu ngo gegegege ngo yari umukozi wa satani ngo imana iramuhanywe ngo imana igiye kuzamushyira hanze ngo siwe wabona abantu bakamutererana hagwa uwari uhagaze hatsindwa uwari uri ku rugamba satani arwanya aho imbaraga ziri ibi bantu nibabimenye bivuga ngo Imana iramugaragaje ngo Imana imushyize ku karubanda ngo twari twaramusengeye ngo nije wagize gutya ngo naramwirukanye ngo namushyize ku karubanda umva izo ni ingorane dufite mu ivugabutumwa mwene so nagwa pfuka musenge mwene so nasubira pfuka uyu munsi niwe utsinzwe ejo nawe uzatsindwa kandi umuntu wese buri igisirikare kiratwigisha iyo barashe mugenzi wawe itegeko rakubwira ngo muheke iyo akomeretse ku rugamba
ishyamba hari ushinzwe kumuvuza twebwe rero uzi ba bantu babaganga ikibungo ngo bitaga badahambana na abantu bagenda bapakiraga inzagwa ugakumagara iyo umwaguye undi nahagarara amajerekani yakwitura hejuru imodoka yakugonga nahagara abapastoro nibakwiriye kuba badahambana umupastoro nagira ikibazo abandi bage umuvuga butumwa nahura n'ibibazo abandi bahitinge nono uwo ni umwuka w'ishyari abapastoro bagomba gukorera muri timu abantu bageze kure bose bakoreye muri timu bakoreye hamwe bubatse urwego rwo gukundana rwo gutabarana uyu munsi n'iryo uri gukubitwa ejo nawe uzakubitwa uyu munsi n'iryo satani yarashe nawe ejo uzaraswa reka rero ahubwo abari kunyumva mwahuye n'ibibazo ndabakunda mu izina rya Yesu abatsinzwe muzaba abatsinzi abananiwe Imana izongera ibihagurutse abasubiye inyuma ejo hanyu hazaba heza abasimye ndi kubasengera ejo muzaka mu izina rya Yesu bya bihe byo kubwiriza bizagaruka bya bihe by'impemburo bizagaruka je nifatanyije namwe mu izina rya Yesu amen amen hari akantu ntari nibagira kuvuze ngo gatongera ngo wenda turi yenda tunagana ku musozo twari turi kuvuga ku bijyanye n'intungane mu kanya wari uvuze gato kuri Dawidi niyuka umukozi w'Imana n'inshuti yanjye bakita Prophet Shweri ndamusuhuje cyane hari akantu maze iminsi mbona avuga ngo mubagiye n'umubari hubu n'intungane kandi warumbwiye ko nta ntungane iri uvuga ko ari intungane ninde Prophet Shweri ngo mubagiye ngo yaba ari Aburahamu hamwe nanjye narakabonye sinzi uwakanyoherereje ngo Aburahamu yakoze ibyaha ibi n'ibi Dawudi yakoze ibyaha ibi n'ibi ngo we ni intungane kurusha abagiye abatubanjirije ba Aburahamu ngo no kurusha abariho babipimira heza ubwo ni ubuhamya yitangira ntabwo ari ubuhamya bwatangwa n'ikaritsi yatuyemo ntabwo ari ubuhamya bwatangwa n'ahasengera ntabwo ari ubuhamya bwatangwa n'umugore we ntanubwo ari ubuhamya bwatangwa n'ahatuye cyangwa ku baturanyi be bibiliya ivuga ngo uwita intungane aba yise Imana inyabinyoma wumvise kwiyita intungane yakavuga ngo ni intungane kuruta Aburahamu kuruta Dawudi Imana yishimiraga kuruta ba Yosefu kuruta intwari zanditswe muri bibiliya ibyo byanditse izo ni intwari zanditse muri biya mu gitabo cy'Abaheburayo uwe mu Baheburayo yanditsemo mu byahishuwe yanditswemo hehe aracyarwana nibimenyetso by'uko adasoma bibiliya ni nibimenyetso by'uko atazi ibyarimo ni nibimenyetso by'uko ibyo avuga atabizi ntabwo umuntu atangaza ko ari intungane no nareka abantu bamutanganiriza azaba intungane umunsi ubuzima bwe buzarangira ibyo intungane bayipimira hese na intungane aracyatunganwa Paulo nk'intwari bavuga ngo aracyakubitana ibipfusi ngo ariko ntahisha arashaka nubwo umuntu w'imbere unanirwa warashaka gukomeza yabaye intungane muri Kimisagara tuzakora urugendo tujye gushaka ubutungane bwe muri Kimisagara tuzakora urugendo tujye gushaka ubutungane bwe mu ikaritsi yahatuye tuzakora urugendo tujye gushaka ubutungane bwe n'ubutungane bwe ntabwo abantu bazafata isi kubw'ikinyoma nta nubwo abantu bazafata isi kubw'ibindi bazafata isi kubera yuko bicishije bugufi gukira ni nonaha kuvura n'ikikuriza ni nonaha kirawe nta nubwo umuntu ahubwo ajya mu masengesho yo kwirukana abandi hari n'ibyo nabonye ngo yakoze amasengesho yo kwirukana rugagi mu gihugu ngo yakoze amasengesho yo kwirukana abanaka kirazira ntabwo umuto yirukana umukuru mu bwami no mu gisirikare cy'isi ntabwo su ofisiye yirukana ofisiye rugagi yimiswe kuba bishopu uko byamera kose yari imiswe n'umushumba kuba bishop ntabwo rero nka profete yamwirukana se amurusha gusenga ega gusenga si ukujya mu bitaro umuntu akitogoza akisiga ibyondo undi si wagiye gusenga ajyana televiziyo ubu munsi nzajya gusenga mu butayu nzaguhamagare njye nsenga twereka abari Canada twereka abari muri Norvège no mu Bwongereza bireba ngo umuntu najya gusenga ajye mu nzu yifungirane ngo yisige n'amavuta mu mutwe ahubwo afate n'ibyo yari kurya biha abakene biriya ni hiti tandukanya hiti rero utandukanye no gusenga wirukanye umuntu ubu umuntu wajya gusenga ngo anyirukane
wenda urugero birasaba kuba afite amavuta ruta nk'ayanjye birasaba kuba afite imbaraga ziruta nk'izanjye birasaba kuba afitanye umubano n'Imana uruta uwanjye birasaba no kuba afite yararahindahiro yo gukorera Imana iruta iyanjye ubwo se umwana kurutuna umusirikare muto ntabwo yakwirukana general nibikunda mu bwami bwiza no mu bwami bw'Imana ntabwo mu Kristo ni bwa bushize bw'isoni umuntu akaguhamagara ari umukristo ugatangira umusenyeri kumukora deliverance agatangira kuvuga mu ndimi kumva indimi ziwe za rusi zawe indimi ze nizicheceke hanyuma havuga izanjye kuko ndi kumukorera deliverance umu wa pastoro yahura n'akana kagakobwa ngo Imana iguhe umugisha pasteur ntabwo umwana w'umukristo asabira umugisha pasteur uhuye na pastor ugomba gutuza pastor akagusabira umugisha ukumva icyo kwaturo kikagukurikira ibyo ni ubushize bw'isoni no kutarirwa neza mu mwuka ibyo ni nabyo wumva ngo umukristo umwana atangiye kuvuga ejo hari abana nareze urabizi yuko muri iki gihugu abantu babaye abanyempano benshi bakuriye mu byumba nayoboraga bumva imbaraga zinkoresha basengera mu buvumo kwa Yongwe ku giti cy'inyoni muri ya misozi nagiye mvumbura isengerwaho mu Rwanda nagiye njyana habantu umwana umwigishije gusenga umwigishije guhanura umwigishije kuvuga yarangiza mu minsi mikeya kuko abonye akadorari kuko ariye yambaye ikote agiye kuri tere ngo arirukana Yongwe Yongwe se yirukanwa n'izo nsana Yongwe ntabwo yirukanwa nabo bana Yongwe ntabwo yirukanwa ahubwo yo ahubwo abo nabambura n'amavuta nategeka bakazima ahubwo ntabwo nzimye abanyempano nzaba bibasaba kwikonegita kuri jyewe kugira ngo bazamuke abantu rero nibabyubake babimenye babimenye ntabwo umuntu Imana yatoranije ujya hariya gubimwambure gubimwambure Dawudi yakoze ibyaharongora umugore yica n'umugabo akora n'ibindi bitandukanye ariko mukanye muri Zaburi ya 82 atuwe Dawudi nkunda umutima wanjye wishimira umeze nk'uko nshaka ibyaha rero by'abakozi b'Imana afite aho babyihanira wibona uwagezweho uragira ngo kende umunyembaraga ngo naramwirukanye brrr ahubwo bari abantu bita abakiranutse ukurikiye ugacunga wasanga bafite ibibazo ukurikiye ubuhamya bwabo wasanga barabishikirije kandi umuntu yamaze gukora bibi ntabwo ashirye kinini atagaragaye atagaragaye jewe rero ndi umupastori Imana ikoresha ayidigiri mini digi ariko Imana ntinkoresha kuko ndi umunyembaraga kuko ndi umukiranutsi Imana inkoresha kuko yantoranije ikansiga amavuta nanjye nkamenya ko ndi umuntu niyo mpamvu Yesaya yagiye kubwiriza yabwiye marayika ngo nkoze ikara ryaka ku munwa unkure gukiranirwa kwanjye kose nundangiza mpindura usha ushaka komba we unkoresha imoni ibitangaza umutambyi imbere yuko yajya gutambirira ibyaha by'abantu ari umutambyi bamwe bahoraga mu rusengero yabanza akakwitambirira ibyaha byiwe ibya igitambo cye cyo kwezwa kugira ngo abashe kuvugana n'Imana ari umukiranutsi none umuntu utuye kimisagara rero ngo arakiranuka kuruta Aburahamu ngo arakiranuka kuruta Yakobo ngo arakiranuka kuruta abandi bose twabonye umukiranutsi mu Rwanda twabonye marari katika cindara Yesu nuko bimeze rero ndashimira Apotre Yongwe yambujije kumusabira umugisha avuze ngo nibyo ntabwo umukristo asabira umugisha pastor uransabira turahuye turahuye aho iyo huye na pastor ushaka kumukuraho ibyo urya barabibuze ushaka kumukuraho ticyo utayifite wamukuraho minirivare wayibuze wamukuraho wumvise wamukuraho umugabo nkawe uri umusore ntugira umugore wamukuraho umukobwa wamukuraho umukobwa wamukuraho ikiganza cya feva y'Imana cyafeva y'Imana none we mukimbo cyo kugira icyo ukura kuri pastor ngo Imana ihe umugisha pastor he pastor uvuze akantu keza ngo y'umuntu ahuye n'umukozi w'Imana amukuraho itike nta tike mfite ufanaho iyo ni karande wumvise yisabye mu izina rya Yesu karande kugira urwego ushinga ushinga urugendo TV ubwiriza isi yose utagira tike iyo ni karande kugira urwego nwa kugira urwego abakobwa barakuzi diaspora abagore baragukugira kuri diaspora ukarinda ugira imyaka nk'iyo ubwanwa ubwanwa bukakubana nk'ubwo abayisilamu utararongora iyo ni karande iyo ni karande iyo niyo karande ituma rero uhura na pasteri uhura na bazufasha tuzirukane nyine uhura na pasteri ngukeneye tiki ntabwo bibiliya yemera ko pastoro aha abakristo amafaranga ahubwo biriya gutegeka ngo kora mu mufuka yo ufite uyampe ngo usabire umugisha kora ku gafu kawe nurangiza umpereza gafu ntegeke ko mu kibo cyawe
ko mu kibo cyawe hazaguma mwifu n'umwamujwe inyama yuhuye n'umwamujwe inyama yuhuye n'umwami ujya hano gatembera ukaruhuka yuhura yuhuye n'umwana w'umwami je ndu umwana w'umwami kandi umwami byari umwami imana ibyari imana noneho rero naranazamutse muri confidence uterese no kukuhatike ahubwo nagwa nayo uzajya iminsi myinshi ariko nubwa nyuma nshobora kuba nguhaye ubutaho uzature mu mavuta yo kuma kugira ngo uhabwe umugisha akira niba ukeneye tiki ntaza kugusika singwa amacyenda guhamisha yo imana iguha umugisha cyane reka nje nawo gusabira ariko nukabara amafaranga baguhaye yuyabika ibyo ni ubufarisayo icyo nzi nuko amafaranga nguhaye tice z'icyumweru kirimo uzajya neza icyumweru cyose nibiha ngombwa uzajya unarira ahantu hahenze ntabwo ari ibyo kandi ibyo na ubwo si ibyo navuga nkoreye umugisha ndaguhaye no ntabwo ari uko nkwiriye gutanga dukwiriye guhura ahubwo nkavanga ngo nkuremeye ikintu kigaragara ku mbuga nkoranyambaga nkuremeye ikikuruhura muri iri vugabutumwa kandi ndi kuremera abantu nawe ngomba kukuremera nibwo bwa mbere bibaye kuri Gakire Imana ihu umugisha umuntu wakurikiye iki kiganiro aho muherereye hose abari hanze I digri mini digi narabibabwiye ngo guhura nawe akirukana ikikuriza ninona hanange arakirukanye ku bantu badukurikiye bafite ibibariza bafite ibibarimereye nonaha nabo kugera bakubone bitandukanye wenda nuko nkubonye bakubone gusukuri wumvise ibi bintu umba namaze imyaka 14 mbwiriza nyenye mfite ibibazo ndara nabi abana barira babasohora mu ishuri shonje nambaye ubusa nsenga amasengesho y'iminsi 40 ku munsi wa 27 marayika aransanga arambwira ngo ayidigiri mini dig ngo subiramo arongera ngo ayidigiri mini nabivuze inshuro zine arambwira ngo nguhaye imbaraga cyubwira abantu ko gukira ari nonaha kubohoka ni none nguhaye gutegeka iby'abantu basengeye ntibikunde mbwira imana ntari komana ibyo ntabwo nabitangaza niba ari karande nange ndabwiriza ariko ndabona zifite imana irambwira ngo ngukuyeho imivumo y'uburyo burindwe imana yankuyeho imivumo y'ubwo irambwira ngo nkukijije inzara irambwira ngo kijije induru mu muryango irambira ngo nkwe igise mu muryango wawe irambira ngo nguhaye ibifatika bigaragara mu mujyi wa Kigali none bareke makorere dere virase ni mu gihe rero hari ibintu ndi kubabwira abantu bakazana urugambo ngo buriya se ngo nibidashoboka nababwiye ko Imana izampa indege bazana urugambo mbabwira ko Imana izampa imodoka ngenda n'amaguru nafite yo gutega moto none bacekerere bafunze kinwa mbabwira ko nzagura ibizo mu mujyi wa Kigali wumvise by'ibiyetaje nkabyubaka ubu induru zabaye ko naravuze ngo nzubaka ibizo byitwa Yongwe House kuki se ntabyubaka ariko mana we ariko mana yo mwiju kuki ntabyubaka ko abandi babyubatse bavukiye amezi ari amezi 9 nanje ni 9 bose amabera mba niba ni muntegereze muzemera ko mbakorera deliverance mumaze gukaranika mugeze muri 45 ikiganza cyanje kiguha umugabo waramubuze ikiganza cyanje kiguha akazi uri umushomeri ikiganza cyanje kirakududu yasinga kigakukuraho inyatsi na karande kikamenagura insuko n'ingasire baguseraho kikamenagura imihini bagukubitisha kigakukura mu mikono mu mihataho bakuzingiye kikaguterura mu butaka bw'umuvumo wavukiyemo kigagutera mu butaka bw'umugisha ubu uri umugabo gute mu gihugu kirimo umugabo agucika gute aski we iryo ni umugabo turamutegeka agaruke ayidigiri mini digi kumutegeka ni nona turamuzura turamukura mu myumvire no mu mitekerereze mu byaranye 5 none abonye ko mudakwiranye atangiye kuzana ibigambo ngo azarongora undi mwese na rya Yesu muzaguma niteka gukunda umugore wawe ni nona kubana nawe ni nona iki si cyo gihe cyo gutandukana ugashakana n'umuntu amafaranga mwazamuka akabona mudakwiranye imana yaduhaye ububasha n'ubushobozi nayi digiri mini digiri abantu nibemere ko basenze bikanga baze tubasengere ubusenzi bubaveho abantu nibemere ko bagerageje bikanga baze umuntu nkore ya deliverance ni umuntu ubasha ubanza kwizera ibyo mvuga ntabwo ari umuntu tujya impaka ngo urumva rwose ngo bana ntabwo nkeneye kumpa sitorike y'abagusengiye warisengeye n'abandi baragusengeye byaranze emera ko byakunaniye hanyuma uze mbitegeke ega njyewe ntabwo ngisengera ibyifuzo Yesu se yagendanaga igitebo kirimo ibyifuzo Yesu ntabwo agendana igitebo kirimo ibyifuzo agendana igitebo kirimo ibisubizo ahura n'urira agakurama akamuhereza yahuye n'umupfakazi mu mudugudu wa 9 ruka ibice 6 ahamagara agahungu agasubizanye yageze kwa Mariya na Marita Lazaro amaze kanapfuye akora mu gitebo cy'ibisubizo ahamagara Lazaro amumusubiza kubera
gukiza indwara ntabwo tubisaba biturimo gucinyatsi na karandi n'amavuta twasizwe abantu nibemere ko bagerageje byange bizera imana nawe bakwizere na Yesu yavuze ngo mwizere imana nanjye munyizere bizera imana nanjye bizera imana iri muri jyewe imana iri muri jyewe irakiza irabohorira zura ikura kucyavikicazanya n'ibikomangoma intari byari intare rero imbogo ibyari imbogo nanjye nabyawe n'imana muri rukaravanga ngo hari ibintu Yesu yasize adakoze yabisigiye aposto yongwe kugira ngo abikore n'abandi basasamuka mu nyumvire nimero ya telefone rero ku muntu dukurikiye kugira ngo yindi ni 0788 54 11 18 7 8 54 11 18 byishyira ahagaragara no kwishyiraho hejuru kugira ngo umuntu dukurikira ukore iki kiganiro yibone ku buryo bworoshye cyane mwakoze cyane kwitabira ubutumire ku rugendo I digri mini digi kuzaguma mwitabira nitegeko ry'Imana mugume mubohoka mu izina rya Yesu imbaraga z'Imana zibakoreho ubwiza bwa Yesu bugenda gende muzakomera muzagera kure muzakora ibyo butwari nta gufwa ryanyu rizavunika muri abatsinzi muri abaneshi muri abanyembaraga umuntu wese ufite akawe ndamutegetsa akazane umuntu wese wicaye mu ntebe yawe arive mu yicaremo umuntu wese warwanyije isezerano ryawe arive imbere rigusohoreho na idigri mini digri rero kubohoka ni nonaha mu izina rya Yesu Amen.